Nyiricyubahiro Kardinale Antoine Kambanda umushumba wa Arikidiyoseze ya Kigali Nyiricyubahiro Musenyeri Papias Musengamana ushinzwe komisiyo y'urubyiruko mu nama y'abepiskopi mu Rwanda Nyiricyubahiro Musenyeri wa Diyoseze ya Ruhengeri ba Nyiricyubahiro basenyeri muteraniye hano bapadiri bihaye Imana abandi bayobozi mu ngeri zitandukanye mwitabiriye uyu muhango rubyiruko bana bacu mbanje kubaramutsa mbifuriza amahoro y'Imana Kristo Yesu akuzwe mfashe uyu mwanya mbere na mbere ngo nshimire nyiricyubahiro Kardinali Antoine Kambanda wadutumiye mu ihuriro rya 21 na yubire y'urubyiruko ku rwego rw'igihugu. Uyu munsi ni uw'ibyishimo bikomeye ku bakristo ba diyoseze yacu ya Ruhengeri kuba twabashije kwakira urubyiruko rwaje muri iri huriro ni iby'agaciro rwose. Bakristo muteraniye hano cyangwa se urubyiruko muteraniye hano dufatanye dushimire imiryango y'abakristo ba paruwase katedrali ya Ruhengeri yacumbikiye urubyiruko rwaje kwifatanya natwe muri iri huriro. Mureke rwose tubongere amashyi kuko ni ubudasa bw'abakristo bacu hano muri paruwase yacu ya Ruhengeri cyangwa se na katedrale ya Ruhengeri. Nyiricyubahiro Kardinali Antoine Kambanda bayobozi muteraniye hano bihaye Imana mwese bakristo bavandimwe cyangwa se rubyiruko bana bacu muteraniye hano nagira ngo kandi muri aka kanya nshimire by'umwihariko Kiliziya Katolika ibikorwa ikora bigamije guteza imbere abaturage n'abakristo muri rusange. Akarere ka Musanze karashimira cyane cyane Diyoseze ya Ruhengeri ubufatanye igaragaza mu bikorwa birimo ibirebana n'uburezi, ubuzima, ibikorwa remezo bitandukanye, iyogeza butumwa, isanamitima, kwita ku bababaye n'abatishoboye, kwita ku bababaye cyangwa se ku bukangurambaga, gukora ubukangurambaga butandukanye, haba mu kwirinda indwara, mu kwirinda ibiyobyabwenge, ubusinzi n'ibindi. Ibyo byose rero turagira ngo ndetse n'ibindi tutabashije kurondora turagira ngo tubishimire Kiliziya Katolika ku murimo ukomeye nk'uwo idufasha nk'ubuyobozi bw'akarere kacu ka Musanze. Rubyiruko muteraniye ahangaha murasabwa kandi kwirinda ibibi byose mukayoboka imikorere, imikoranire n'imibereho bikwiriye mukarangwa no gukunda igihugu, kwirinda amacakubiri aho ava akagera, kwita ku burere duhabwa n'ababyeyi, abarezi, igihugu ndetse na Kiliziya Katolika yaduhurije ahangaha uyu munsi, kwirinda ubusinzi n'ubwomanzi, kwirinda gusesagura kandi umutungo nubwo tutari twaba mu bagize umubabu ufite umutungo mwinshi, kwamagana ihohoterwa rikorerwa abana cyane cyane abakobwa b'abangavu, kwirinda gukoresha ibiyobyabwenge by'uburyo butandukanye, kwirinda ibindi byaha bikituranga birimo ubujura, ubwicanyi, urugomo n'ibindi tukabyamaganira kure, kwirinda imico n'imyitwarire turimo tugiye dutira ahandi cyane cyane mu bihugu byateye imbere
itari isanzwe ituranga nk'abanyarwanda. Ibi byose n'ibindi ntavuze kuko urutonde rwaba rurerure, ntibikwiriye kuranga abana b'abanyarwanda ndetse n'abakristo by'umwihariko. Ndabasaba nkomeje kubireka no kubyamaganira kure. Mureke ahubwo twishimire ubuyobozi bwiza twahawe n'Imana ndetse n'inama butugira, ndetse kandi n'amizero yacu tuyashikamire kuri Kristo. Bayobozi muteraniye hano, bihaye Imana mwese, rubyiruko, munyemerere mu gusoza iri jambo twongere guha tubaha ikaze, kandi mukomeze mugire ihuriro ry'urubyiruko ryiza. Imana ibarinde kandi ibongerere imigisha. Murakoze.